Ibyiza kuri mwese mukomeje kudukurikira muri gahunda za RULINDO TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Uyu munsi turi mu karere ka Rulindo aho tugiye kuganira n'umuhinzi uhinga ibijumba bikungahaye kuri vitamini A. Turarebera hamwe uburyo ibi bijumba bishobora kuba byaramuteje imbere n'uburyo ushobora guhinga ibijumba bikaguteza imbere bitandukanye n'uko kera abantu bahingaga ibijumba mu buryo bwa gakondo bumvaga ko nta kintu bashobora kugeraho uretse kurya ibyo bijumba gusa. Ni ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi kuri RULINDO TV, ngende Fulgence HAKIZUWERA. Ibijumba ni bimwe mu bihingwa ngandurarugo bizwi mu mateka ya kera ku Banyarwanda nk'ibyatungaga umuryango, gusa ntibyigeze bihabwa agaciro kanini nk'ibinyampeke cyangwa ibindi byashoboraga guhuriza abantu hamwe ngo basangire banaganire ndetse bahererekanye ijambo. Uku kudashyirwa hejuru rero ni nabyo byatumaga igihe kinini bifatwa nk'ibyo kuribwa ako kanya, gusa hatabayeho gutekereza ikindi cyabiturukaho cyangwa ngo bigurishwe bikurwemo amafaranga ndetse agaragara. Aya mateka yabyo asa n'ayabikandamije aragenda yinduka kuko hari bamwe bamenye ibanga ryo kubikuramo ibindi ndetse nabyo ubwabyo babirya bigahindura ubuzima bwabo. Ariko ibi ni ibifite ibara rya orange bikungahaye kuri vitamini A. Muhayimana Marigarite ni umugore wo mu karere ka Rulindo wabashije gutahura ibanga ryiza ry'ibijumba, aratwereka materi adusobanurira iby'ibi bijumba. Uyu ni umurima w'ibijumba nyine, iyi migozi imaze ibyumweru bibiri itewe niho igitegwa. Aha ngaha rero niho mwabonera neza nyine uko tubihinga. Tumanza gusasa ifumbire y'imborera, kamara kwisasa tukayitwikira nitaka, twarangiza tukagenda dusasa ifumbire dukurikije ibipimo hagati y'umugozi n'undi y'umutabo n'undi. Buriya haba harimo santimetero 40, hanyuma tukagenda dusasa ifumbire kuri uwo murongo, twarangiza tukaritwikira tugakora umutabo. Iyo turangije gukora umutabo rero dutangira gutera, tuba dufite utugozi. Ntabwo dutera ibiri nk'imwe ya kera bajyaga batera, dutera ingeri imwe ibireshya na santimetero 20-25, hanyuma tukayishinga mu butaka. Hagati y'ingeri n'indi dusigamo santimetero 30, ariko ntabwo tuzana akarati ngo dupime nyine turebesha ijisho, dutera nuko tukarangiza. Ubu ngubu rero hasigaye kuzamenera, twamara kumenera. Kumenera ni ugukora iki ubwo? Ni ugukaca nyine ukuramo utu twatsi uyibumburira kugira ngo umwuka winjiremo. Hanyuma rero twarangiza ubwo imigozi iba yabyutse yafatanye, icyatsi cyazamo tukagikuramo, ubundi tugakurikizaho gusarura. Ibi bijumba bitezwa ifumbire nyuma yo gutunganya neza ubutaka, baba bakoze utwo bita udutabo dusa n'utugende dutandukanya uko iyi migozi iteye. Utungu ni ingirakamaro ngo dutuma ikijumba gishora neza cyane. Iyi migozi atwereka imaze igihe gito itewe ngo imeze neza kandi ntikeneye kuhirwa vuba kuko ngo hari indi mvura baba bategereje. Nk'abahinzi iyo rero ngo izabyeza budukora umurongo dusasa ifumbire gutya twongera dusasa, byari kuba byiza iyo musanga turimo tubikora, hanyuma tugatwikira tugakora utudutabo. Impamvu rero utudutabo dufata amazi, iyo imvura iguye amazi agumamo ikijumba kikavoma hafi, kandi bigatuma gikura kikaba kinini nka biriya wabonye. Turareba imigozi imeze gutya, imeze neza, twabonye imeze neza. Imeze neza rwose, yafashe bigaragara ko yafashe neza, urabona ko iri mishibuka. Nyuma y'ukwezi uzasanga ari imigozi yatangiye gushaka guhura. Ntabwo habaho kuhira se wewe, nako tubona turi mu gihe cy'izuba. Ntabwo igihe cyo kuhira kiragera, iyi ntabwo izuhirwa rwose kuko ubu twiteze indi mvura imwe y'isakaramentu izaba ihagije kuri iyi migozi.
ifumbire baba barashyizeho batera ngo bihagije keretse kuyimenera ubundi ikagenda ikwiraho neza uburyo bahinga ibi bijumba babara ingeri cyangwa imigozi humba ko uyari umushinga w'ubuhinzi baba bitayeho neza cyane kumenya imigozi ihateye ntibifa kuba ku bahinzi bose b'ibijumba bisanzwe ibi ngo bituma batwara iyo bakeneye ntibapfire ubusa aha ngo yizeye ibirunka 800 agende uko asanzwe hasarura nta kuvuga ngo murungira kongera indi fumbire ubutyo babihagije na yindi twongeraho ni ukuyimenera tuyegereza itaka tuyibumburira gusa nta yindi fumbire twongeraho hati nk'imigozi ingana iki wenda ubu ngubu ubaze wenda si nko kubiro kubiro ahubwo ni kungeri kungeri ahangaha nahateye ingeri 3500 kuko twebwe iyo turaca iyo twiterera tugenda duka tutugeri dupakira mu gafuka kugira ngo no kubitunda bitatuvuna ngo dutware ibyo tutari bukenere byaramutse byeze neza ubu byahava nk'inganishye ni wabashe kubitubwira ntabwo ari ubwa mbere mahinze ahangaha iyo nahinze buriya na kariya kasigaye nzagahinga nkuramo ibiro 800 ariko ubwo mbaze ibyo nkuramo binini njyana ku isoko ibitoya njyana mu masoko asanzwe atari ay'amasezerano ntago mba mbishyizemo ibi biba binini byitwa ifuku ibi ngo bishobora kubangamira bikomeye ibijumba bivuze ko uba ugomba kubyitaho ukabikurikiranira hafi ibyo byonyi byazamo ugashaka uko ubikuramo abango bishyura amafaranga abazi kuzitega bakazibakuriramo maze ibijumba bikera neza uko umusaruro wifuzwa bimeze gutyo nta kintu gishobora kubibangamira ikintu kibibangamira na amafuku dufite imbeba zitwa amafuku zijya mu butaka nyine iyo wahinze no guhangana ugatega ugategesha kugira ngo nyine zitaguhombya naho utabyitayeho ngo usure kenshi umurimo wawe wazacyura ubusa turayategesha iyo yatimbije dushaka hari abantu bayatega bagatega nuko azabyari ayo ngayo ubu gutya yahita ajyamo hari igihe azuretse kubu ndabona nta yari yazamo ariko hari igihe azahubwa akakurura n'uyu mugozi akabura igitano wahagera ukabona urawubuze kandi uzi neza ko wafashe ubwo rero nyine iyo utangiye kubibona ubwira abatezi bakareba uti mu ndebere hariye bakareba yabirimo ukabona barayifashe iyo yishe tumuhereza 400 arayikuzanira ukamwishyura mu gihe gishize nategesheje amafuku 9 urumva ko iyo ntayategeje ntacyo nari gucyura kimwe nk'ibindi bimera byose bikunda ibihe bivanze by'imvura n'izuba ariko ibijumba ngo bishobora no kwihanganira igihe cy'izuba igihe ubundi kiba gikomeye ku bihingwa hafi ya byose gusa izuba rivuye cyane byari bigeze igihe cyo kwira ngo byibasirwa ni mungu ukaba wabura umusaruro izuba ni imvura ni igihe gishobora kubangamira si ibijumba ibijumba ubundi bikunda iki bikunda izuba bikunda imvura ubundi ikimera cyose bujya gikunda imbera byombi gikunda imvura kigakunda n'izuba ariko iyo birengeje urugero nanone biracyangiza ariko urebye ngerangeje n'ibindi bihingwa ibijumba byihanganira ibihe hafi ya byose nk'ubundi kukubwira nti ntihagwamo imvura imwe ntacyo bizaba bitwaye ntago nshobora kwigwa nuhira nsaba niziye ko bizera ariko hari ibindi bihingwa bidakenera imvura imwe ibijumba bikunda kwihangana ariko nabyo nk'izuba iyo rivuye cyane iyo byeze birangirika imungu iraza ikabirya ubwo nyine ikunona umusaruro bitarira ngo bigere igihe cy'isarura uburyo Marigarita ahingamo ibijumba mu buryo butandukanye hari igihe aba afite ibigihingwa ibigiye kwira ndetse n'ibyeze mbese igihe cyose ni nk'aho aba afite ibijumba mu murima wize ari kubisarura ibyo bitakubikura ibi bijumba abana ngo barabikunda bakabyishimira kandi bikabagirira umumaro abaturage batuye muri iki gice cya Rulindo ngo bakunda ibi bijumba by'indobanure kurusha ibindi ngo iyo abigejeje ku isoko bahita babigura kurusha ibindi ngo baba babyita iby'imigati dore ko inavamo koko bikanakurwamo amaji amabiswi
amakaroni n'ibindi. Uretse ibijumba ngo agurishe n'imigozi yo gutera, ngo hari igihe nayo ikungura kurusha ibi bijumba, ngo hari yaherutse no gusarura igera kuri toni ebyiri. Turabiteka bikaryoha kandi kugira ngo umwana wa biriya yongera kurya biriya by'umweru imbere. Oya, biraryoha, bifite agasukari kenshi cyane. Nuko gisa imbere umwana yakira umyabona nyine gifite ibara ryiza. Ubu se abaturage bamujyanye ku isoko ngo bagure ntibabigura kimwe n'ibindi byose? Oya, ibi birahenda. Iyo tubijyanye ku isoko habaho igihe nyine umuntu ajyanye no ku isoko ibiciriritse, kuko ku isoko dufite ry'amasezerano tujye muri ibi binini ubona. Ibitera tubijyana mu isoko risanzwe, ariko ntabwo bigura kimwe. Nuvuga ngo iyibase y'ibisanzwe iri kugura 200,000, iyaca bari 300,000. Bahita bakubaza nk'iby'imigati nuko. Niko babizi. Ubuse abantu batuye hafi aha ngaha bajya baza kubagurira mu rugo, ntibashobora kuza kubaza ati mwatugurije kuri bya bijumba? Abatuye hafi aha, abo duturanye bamaze gufatana b'imigozi barayifite, ahubwo baza kudushakaho isoko kugira ngo nabo tubagurishirize. Ariko abatabifite za Ruhengeri barambwira bati dukurire nkakura, bagira hakurya nkabibahereza bakanyishyura ngataha. Aba Kigali. Nta migozi uratubwita? Imigozi warayiciye? Imigozi ubu barayiguze mwabonye isoko ryayo? Barayiguze. Ejo bundi nagurishije toni ebyiri z'imigozi. Bayigura gute? Ubwo ni ukubara ku kiro? Ikiro ni 200. Ikiro cy'imigozi? Amafaranga menshi. N'ibihumbi, nakuyemo 400 ku migozi. Aha tureba. Hari n'ahandi toni ebyiri ntago zava, tureba gusa hari ahandi. Ubu se nibarahure, ntushobora kubona amafaranga mu migozi kurusha mu bijumba? N'ubundi iyo wabonye isoko ry'imigozi amafaranga mu migozi aba aruta y'ibijumba, kubera ko ikiro cy'imigozi kigura 200, ikiro cy'ibijumba kigura 160, niho kigeze. Aho kizamura igiciro, keretse iyo twabihamagajwe n'abantu dukorana nabo mu mujyi wa Kigali. Kubera ko babongeyemo na transport. Uyu muhinzi w'ibijumba azirikana neza imbuto ahinga, akabitandukanya mu mazina anabyandika kubisa n'ibyapa ashinga mu murima. Twahereye mu byitwa vita na kabude, ubu arasobanura ibyitwa gihinga umukungu, ariko byose ni ya mbuto y'indobanure ikungahaye kuri vitamini A, itanga umusaruro uhagije kandi ukunzwe ku isoko ndetse ikanakurwamo byinshi bitandukanye. Iyi n'indi mbuto yitwa gihinga umukungu, nawe iyo twahozemo ni kabode na vita. Nayo ni ifite vitamini? Byose bisa na orange imbere kandi bikungahaye kuri vitamini. Uburyo bw'umusaruro se ntahantu bitandukanye? Ahubwo bitanga umusaruro cyane kuruta biriya. Ibi binini ariko kandi biroroha. Hari abantu rero bakunda ibyoroshye, hari n'abakunda ibikomeye, ndavuga mu guteka bisanzwe. Ariko ku isoko iyi ngiyi irakunzwe kwa Sinda, kubera ko bayikoramo amandazi bavuga ko kuyiteka biborohera. Turabonamo ibyapa nk'aha handitse gihinga umukungu nk'uko ari utubwira, ariko byitwa ni ukubera iki hagiye harimo ibyapa? Dushyiramo ibyapa kugira ngo nyine tumenye imbuto twateye, n'uje kandi abone ku bwoko atigwa yibaza ashakisha. Niyo mpamvu dushyiramo ibyapa. Mu bijumba bisanzwe uko mbere bahindaga ibijumba, waragendaga ukabona hano cyangwa wakuru ukabona ni imvange, ubaha nta yindi migozi ishobora kwivangamo? Oya, ni ukuvuga ngo buri mbuto tuyihinga ukwayo. Ntabwo tuzivanga, kuko uzivanze nk'ibi ntibishyira kimwe n'ibyo hirya aho ngaho. Bateka rero bagasanga bimwe byasaye, ibindi biracyari bibisi n'imitura. Ibi bimaze igihe kingana iki noneho ubitere? Ibi ngibi nabiteye mu kwezi kwa kabiri, ariko ibyo byo hirya aho hirya nabiteye ku bunani.
ibyo ngibyo birusha ibi ngibyo kwezi mu bitera mu kwa kabiri kwa gatano bizaba byize nabyo bigiye kwera rwose ubu ngubu ku kwezi kurashiriramo ushatse wasarura ubu nta kindi kintu gishobora kubibangamira noneho bigeze hano gutya ahanga ntacyo uretse bibana kubwiye ntacyo ubyeze ariko bitinze nanone ntinze kubisarura izuba ryo kumukwa munane cyateramo nyine ya mungu nakubwiye cyaza kubera ko biba byarazamutse aha kumitwe biraza bikabipfumagura bikabipfumagura nuko nyine ntabwo wakijyana cyapfumaguritse isoko turishyira ibintu byiza yipfi gifite inenge ntabwo wagishyiramo Uyu muhinzi w'ibijumba avuga ko mu myaka igera kuri 6 amaze ahinga ubwoko bw'ibijumba atararumbya ngo aburi umusaruro yari yiteze ni mu gihe mu bihe byashize abahinga ibijumba mu buryo busanzwe hari giye bajyaga gusarura bakabibura ndetse no muri iki gihe ngo bibabaho Uyu muhinzi avuga ko izi mbuto z'indobanuri zitarenze amezi ane mu butaka ngo hari igihe ubu n'umusaruro mwiza cyane wadikanyije n'abandi bahinzi bo bahinze ibijumba mu buryo busanzwe Njyewe rwose kuva natangira guhinga ibijumba natangiye kubihinga 2010 ntabwo ndarumbya ngo mvuge ngo nabuze ibijumba hari naho ubihinga wadikanije n'undi yakura wakabibura ukagira kura amashiga ni nayo mpamvu bagenda imbuto zindi bashaka kuzicikaho bashaka gufata izi ngizi Njyewe rwose kuva natangira guhinga ibijumba natangiye kubihinga 2010 ntabwo ndarumbya ngo mvuge ngo nabuze ibijumba hari naho ubihinga wadikanije n'undi yakura wakabibura ukagira kura amashiga ni nayo mpamvu bagenda imbuto zindi bashaka kuzicikaho bashaka gufata izi ngizi sera vuba ibyo biterwa n'ikizi kugira ngo ube wasara ubundi ari kubigura kandi birimo yegeranye nka biterwa no guhinga nuko yabihinze nyine waba yahinze bisanzwe wenda agakoresha n'agafumbire kadahagije ariko twebwe tugomba kwihata tugashaka n'amafumbire nta fumbire ntabwo wakigutera ariko harabapfa gutereraho urebeye kuri wabona ibijumba bihinzwe nk'ibisanzwe ariko ngo siko bimeze ahubwo ngo nuko iyo bigiye kwira bisa n'ibifatana iyo babonye isoko ry'imigozi barayica bakayigurisha ariko ibi ngo bigakorwa babona ko nta kibazo ibijumba bizagira kuko ngo biba bimaze kwira mu gihe cy'izuba ryinshi bakomeza guhinga ibi bijumba ariko mu gishanga kandi bafite uburyo bwo gutubura imigozi kugira ngo itazabacikaho cyangwa ngo itakaze ubuziranenge ariko kandi bashobora no kubura isoko ry'imigozi byagenze bityo rero ngo bayihereza amatungo akirira Reka nago bisanzwe reba neza dore twaduserege nakubwiye dufata amazi singutu nturareba nahangaha iyo nyine imaze gukorana irafunga ariko tuba turimo ubu imigozi noneho ubu bimeze bitewe ahangaha imigozi ubu yabaye myiza mwayisarura imigozi ni myiza nuko uyinga imbuto nta soko yabonye ntabwo bayishatse ntabwo bayishakaga ariko hari abandi ubu bashobora kuza bati twikenereye igihinga umukungu ubwo nk'abagurisha none ubwo bigeze igihe cyo gusarura mutabonye isoko ry'imigozi mukabona nk'isoko ry'ibijumba mukabona ry'imigozi bigenda bite nta kundi nyine ya migozi tureba ahandi tuyituburira hanyuma rero ibijumba tukabigurisha hari n'igihe nyine bari izuba ubaye udafite aho urayituburira urumva kwipfa ubusa nyine tuyigaburira amatungo icyo gihe ariko byatewe n'uko habaye ikizuba cyinshi hari igihe ubona utake gutera kandi imirimo ufite washaka gutera nta mazi ahegereye ntabwo rero wapfa gutera izuba naryo ubu tugiye kugira izuba rikomeye kandi urumva ko ryatangiye riri gucengera mu butaka no mu muntu ukora ishyo ryavuye rero muhamuhagaze guhinga ibijumba ubu ngubu duhinga ahantu h'igishanga gusa nk'aha ntabwo wahahinga iki gihe ubu ducungira hari amazi mu gishanga ahandi tuba duhagaze
ariko sinzi utubwiye ikintu cyo gutubura hari ukuntu muyitubura imigozi watubwira gakeye uko tuyitubura ubundi mbutiva muri rabo ikaza ari imbuto yizewe tukayakira tukayituburira mutuzu mu myenda twavuga nk'udutimba twita tineri tukayituburiramo nyine ubwo kwitubura muri utwo tuzu ni uburyo bwo kugira ngo igumane ubuziranenge ntihagire ibintu byakinjiramo ngo bibe byateza uburwayi iyo tuyivanyemo rero tuyituburira noneho hanze mu bisambu imbuto ntishobora kubacikaho niba haje muri iki gihe cy'izuba ntago bishoboka tuba dufite ahantu habigenewe duhinga nyine ku zuba kugira ngo tubike imbuto yahozara kubwira ati twari turajabura urumva ko hari ahantu hari amazi menshi niyo amazi imvura nyine ibuze burundu ho dushobora no kuhira dufite akamashini kanyonganyonga nubwo kavuna ariko uharanira kugira ngo uhorane imbuto Uyu muhinzi w'ibijumba avuga ko nta kibazo bafite cy'isuku kuko bafite abo babigemurira gusa ngo uko ryagenda ryiyongera nawe ngo yagenda arigemurira kuko ngo hari benshi baba babahaye gahunda bivuze ko umusaruro w'ibijumba udashobora kubapfana ubusa isoko rihoraho nakubwiye ko twagiranye amasezerano na entreprise ubwibutso Nyirangarama baratugurira igihe cyose tubishatse tubibonye tuba dufitanye gahunda hari ubishinzwe tukamubaza tugemure ati mubizane nuko hari n'irindi soko hariya mu gasiza kandi turarizi warigezeho cya gihe naho turahagurishiriza hari n'andi masoko dufite I Kigali ntekereza ko azakomeza kwiyongera kuko hari abantelefona bambaza bizatugeraho bite ibyo byose ni uburyo tuzajya tugenda twiga uburyo twajya tubigeza ku bantu Muhayimana Marigarita ukuriye itsinda ry'abahinzi b'ibijumba asobanura ko yahoze nawe ahinga ibijumba mu buryo bwa gakondo yemeza ko kwishyira hamwe bagakora koperative aricyo cyatumye babona inkunga bagateza imbere ubuzima bwabo ahamya ko imibereho yabo muri koperative yahindutse rwose bitewe no guhinga ibi bijumba ibisanzwe twabanje kubihinga ariko tukabona nta musaruro bitanga noneho tuza gukorana n'itsinda tukora itsinda ry'imbaraga umuryango w'abahinzi n'aborozi bo mu Rwanda niwo washoboye kutugezaho iyi mbuto kubera ko twari twishyize hamwe nyine nk'ubwo ndiyo mba ndi umuntu umwe ntago bari kuza kunshaka ariko kubera ko twari itsinda ry'abantu benshi baje kudushaka bati inahahera ibijumba tuti byahera badusezeranya kuzadushakira imbuto hanyuma rero barayizana dutangira kuyihinga koperative y'abahinga ibijumba rwose dufite ubushobozi ubona ko tugenda tuzamuka byatugejeje kuri byinshi hari abanyamuryango bashoboye kwizanira umuriro w'amashanyarazi hari abanyamuryango bashobora kwigurira inka bakayorora za kijyambere mituweli do sante nta ugomba guseta ibirenge tuba twarishye mbere mbese n'abana bacu bariga neza mu mashuri nta kibazo uyu muhinzi w'ibijumba asobanura akamaro gakomeye k'ibijumba avuga ko bikungahaye kuri vitamini iyo ubiriye rero ngo vitamini ibikugezeho kandi bitaguhenze ngo ujye gushaka ibintu bihenze ngo birishe utundi duke abana ngo bagerwaho n'intungamubiri rwose kandi bikakwinjiriza n'agatutsi uyu muhinzi ngo no kugitike ubuzima bwe bwarahindutse rwose ngo buba bwiza cyane kuko ngo akora gahunda ze yizeye neza aho azakura amafaranga ntahandi rero ngo ni mu guhinga ibi bijumba mbese icyo ashatse cyose ngo akigeraho ibi bijumba dufite ubwa mbere icya mbere na mbere nyine bikungahaye kuri vitamine A harimo n'izindi kandi ntabwo ari A gusa iyo vitamine twizeye ko tuyibona ubundi iyo uri ikijumba kimwe rwose uburiye vitamine A ihagije ku munsi ubwo rero icyo ni ikintu cyiza cya mbere kiduha icyizere ubundi vitamine A bayishakishirizaga mu magi kandi nta magi nayo baba bayashakamo amafaranga
Mbese bayishakishiza mu mata mata nayo ubona ko nayo bayagemura bayashakamo amafaranga ariko ubu iki kijumba n'umuturage aragiteka akakigaburira abana akizera ko bariye neza yaki bakirishije utuboga n'udushyimbo akavuga ati abana banjye bariye indyo yuzuye ikindi rero bimaze amafaranga birayazana ku mpande zose nababwiye ko tugurisha imigozi tukagurisha n'ibijumba ikindi kandi ibisigazwa byabyo nabyo tubigaburira amatungo yacu nta kintu rero kiva kuri ibijumba gipfubuza byose nibitugirira akamaro nkanjye ubwanjye byarabuhinduye turi koperative ariko buri wese afite imirima ye ahinga ku giti dufite iyo duhinga muri rusange tukagira niyo umuntu ahinga ku giti cye nkanjye umusaruro nabonyemo utuma nkora gahunda zanjye neza nkapanga nkavuga nti nzakora iki kuko nzakura amafaranga muri uriya murima w'ibijumba kandi koko nkayabona nkanagikora mbese nta gahunda yanjye ipfa nta mwana wanjye bashobora kwirukana ngo nta yabuze minerivare mfite abiga segonderi mbona bimfasha kubarihira neza n'iterambere ndigeraho mbese icyo nshatse nkigeraho kwita ku byo wahinze ukabitekerezaho kandi ukabisura ntuterere iyo ukita rwose kuri ubu buhinzi bw'ibijumba hagakurwaho imvugo ya kera yagiraga iti inkora busa zibagara ibijumba niyo nama muhaye Imana Marigarita umuhinzi w'ibijumba agira abahinzi b'ibijumba bagenzi be kugira ngo babashe kugera ku musaruro mwiza kandi biteze imbere nje niyereyo ntagunganya kandi nibyo nkora birantunze ku buryo bushimishije ubutumwa naha abantu bahinga ibijumba nuko babihinga babyitayeho ntibapfe kubihinga rwane ikize nyine ntibabipfumbire ubundi kijumba iyo gihinze neza uravuga uti ndakura ingate eshatu mbone isafuriya yo gutekera abana banjye hatari ugukura umurima ngo uwurangize iyo wabihinze neza uba ufite icyizere ko umuryango wawe uzaba mwiza kandi rero nababwira ko buri wese buri ikintu kugira ngo kimuteze imbere nuko agikurikirana nakubwiye nti mpora mutsura imirima iyo utawusuye usanga hari icyangiritsemo ni ukubyitaho rero ukabitera neza ukabivumbira nabyo bigomba kurya hanyuma ukabibagara ukabigirira isuku noneho nabyo bikakwitura kutita rero ku mirima kenshi nicyo mbona gihumbya abahinzi Reka rero mbashimire mwese mwabanye natwe muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi twarebeye hamwe uburyo ibijumba bya orange bikungahaye kuri vitamine A byabashije guteza imbere ababikora bitandukanye n'uko mbere ibijumba babihingiraga kubirya gusa batizeye gukuramo amafaranga ngo abe yahindura ubuzima bwabo reka rero mbararikire guhinga ibi bijumba kandi mu bihinge neza ubundi tuzongera gutaha mu kiganiro gikurikiyeho ngena Fulgence HAKIZUWERA Imana ibarinde